umugisha umwana w'akore koko umwana w'umugisha umwana w'umugisha umwana w'akore abana umwana w'umugisha sinanone nkonja nkatekereje uti nanone umwana w'umugisha ni ngewe koko nye nange imana ngo yavuze abana ntiyavuga umwana koko nye nange hagenje nyuzamo nkahahira urugo iyo nta biceri bihari nyiri bitangaje nyiri ubushobozi nyiri imbaraga ndabivuze ni nyiri imbaraga pe haleluya nyiri imbaraga kuko nimba imana ifata ikaguhume buriya nubona uryama ukabyuka ujye ushima imana uraryama ukabyuka imana ikaguhumekeramo bwa kabiri imana ikaguha ubuzima bwa kabiri buriya ijoro niyo mpamvu ushajya kumva ngo hari abaryamye ntibabyuka ubwo mujye mushima imana mu gihe ubonye ubyutse uryamye urabyutse ndabyemera ndi umunyabyaha sinabihakana ndi umunyabyaha ariko ntibizatuma navuga ko ndi umwana w'imana cyangwa nayikorera ni umunyabyaha ndatukana nterana amabuye nk'uko biri mu byaha ariko sinabihakana ko ndi umwana w'imana nshobora kubikora uno munsi imana igahita ivuga ati mwana wanjye nubwo wagikoze ariko wihaniye wasabye imbabazi iyo rero ubwirije ubutumwa bwiza ukabatiza abantu hari n'abantu bari mu nsengero babuze aho basengera insengero zateye iseseme kubera ati jye mfite iseseme iwacu ntibanyemera genda bemera genda savura atsinze icyo ngukundiye uri umuntu umugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire umwaka mushya muhire nshuti bakunze urugendo online tv bari mu bice bitandukanye ndabasuhuje cyane nizere ko mutangiye umwaka mumeze neza nizere ko ubuntu bw'imana bubariho mwese abakurikira urugendo online tv nitwa Sam Gakire nkomeje urugendo rwanjye ndi kumwe na Jerry n'ubundi kandi dusutswe amavuta cyangwa se twambaye izindi mbaraga tugarutse turi bashya tugarukanye ingamba nshya kimwe nuko buri muntu wese abafite ingamba z'uburyo atangiye umwaka natwe dutangiye umwaka dufite ingamba nshya dukomeje urugendo rwacu uyu munsi turagarutse ikiganiro cya mbere kivuga butumwa ku rugendo online tv cyangwa se n'umushumba yesu ashimwe apotre umwaka mushya muhire Sam gukira ni none aha kubohoka ni none aha guhura n'icyakuriza kugahita ugikiza ni none aha ukiri kibi tubyizeye mu izina rya ukiri kibi mu izina rya Yesu icy'umwana w'Imana yerekaniwe nukumaraho imirimo yose mibi nukumaraho ibibi byose ibibi ibyo twavukiyemo ibyo twakuriyemo ibibi twikururiye ibibi abantu badukururiye byose tukabikira Yesaya 52 umurongo wa kabiri niho mpagaze muri uyu mwaka haguruka Joseph yego wihungura ivu mukobwa w'Isiraheli wijishuri ingoyi mu ijosi yari kuziritse urumva ko hari abantu baziritswe hari abantu bicaye mu ivu bagomba guhaguruka bakihungura ivu bakijishura ingoyi barangiza Imana ikabakoresha ikababonekera wowe uri mu bahisa hari n'abantu bicaye bakeneye ababajugunya muri cya kidehe abo nyine bose bahaguruka ijambo rya mbere ni uguhaguruka wowe wahagurutse muri uyu mwaka haguruka nawe uve hasi wijishure ingoyi ingoyi y'iki ya kabi ndongore akabi kahe ka kandi wijishure ingoyi y'ubusiribateri haguruka wijishure ingoyi yo gutereta uyu munsi ni haguruka wijishure ingoyi y'icyaha yego haguruka wijishure ingoyi y'ubunebwe haguruka ukura amaboko mu mifuka ukore kuko igihe cyo kurabagirana kwawe kigeze mukobwa w'Isiyoni cyangwa muhungu w'Isiyoni amen naho mpagaze bivuze bingirirwe kandi ibyo byose nuhaguruka ubikore mu ijambo rivuga ngo I dig rimini dig iri jambo noneho ntabwo rikiri amagambo mu nzego za leta bararikoresha polisi irarikoresha libre irarikoresha minisiteri zirarikoresha minisiteri zo mu ijuru si byo igihugu kirabwira abantu ngo nimuhaguruke mukure amaboko mu mifuka mwarubyiruko mwe muce ubushomeri mukore nanjye nabwira ngo ayidigiri mini dig kwirukana inyatsi na karande n'imivumo umwuka uvuga ngo ntibishoboka ntibyakunda byararangiye navutse kwa naka nize yanga ntibikunda oya
ubukire buri mu mutwe abakozi b'Imana bahagurutse abantu babohereza mu butayu kujya kumara nk'ibyumweru badakora Imana ntabwo iba mu butayu aho muzakandagira hose Imana irahari Imana iri muri twe izagendera muri twe ikorere muri twe izaba Imana yacu natwe tuzaba abana bayo hari abantu basenze muri ura mwaka ntibasubizwe bahindure basenge abasenzwe ntibasubizwe nibareba impamvu nibarindire iyo ugiye gusenga Imana irakubwira ngo nza na nzayimana ni igisubizo ndakubonye nakumvise nzakubonye binjiye mu mwaka bafite nza nzabagirira neza nzabasubiza nzaba Imana yacu abo nibakomeze nzayongera itereho nza nawe niwizera nza uyikure nkuye mu magambo nza ngiye kwishyira mu bikorwa ndaheraho nkubaza ikibazo abantu benshi bajya bavuga ngo Apotre Yongwe hari ibintu byinshi yagiye avuga ngo nzazawe nzashinga televiziyo warayishinze ibyo wenda abantu barabyumvise nzubaka ibigo by'amashuri bikomeye turabitegereje wenda amaso hari rya azahera mu kirere nzubaka insengero ariko se ubundi horebu hari ukuntu njya numva bari abantu bavuga muri social media ngo aba pasteri bo kuri YouTube ukumva ngo umuntu n'umushumba w'amatorero ukayabura bavuga ngo harya ubwo ayo matorero abaye harya horebi bahe I dig mean I dig reka tubwire abantu batwumva ibyo ngo naravuze ngo nzayihe sibyo yego televiziyo nziza ifite amashusho meza ni Yongwe TV ibiganiro byiza amakuru sa kuva mu gitondo isamo kugeza saa 2 n'igice amakuru sambiri za nijoro na saa 6 kugeza saa 7 aho hari amakuru ukeneye kumenya ibyabereye mu turere twose tu Rwanda izo nkuru azisanga kuri Yongwe TV abanyamakuru hose yateye kamera za Yongwe TV abantu nibakurikira amakuru ibiganiro umuziki mwiza gospel nziza aba bishop beza babwiriza twafunguye irembo rya bishop babwiriza kuri Yongwe TV ubu barabwiriza ibiganiro cyane cyane weekend ibiganiro bihora by'abapasteri abashumba bya kuri stati yanjye urwo aba bishop bahari barabwiriza kabiri sibyo gusa twahaye Retico Cars Limited Retico Cars Limited twabahaye imodoka za Hyundai mpamagara niba ukeneye Kona Santa Fe n'izindi zikoreshwa n'amashanyarazi imodoka nziza amavatira amajipe hanyuma n'uri modoka ungaye ngira nkohereza aho zibyagiye ni nk'inka ziri mwibuka ni byiza cyane nabonye abantu gatatu sibyo gatatu ntegereza mu minsi mike uraza kwandika ibarumbwira ngo muri Yongwe coffee shop nemererwa kwakorera ikiganiro ariko wowe tike ndayiguhaye ngwahitikiye kuzajya wicara muri coffee shop ahantu kugakunda byo hari umuyaga mwiza ugatera kamera ugakora ikiganiro yego mbiguhaye utarabitaka ni hafa ndabishimiye cyane hanyuma umunsi w'ejo reka tubwire abatwumva uri yaza ngo abakristo babahege ejo nurenza saa 4 ukabona aho wicara uzamenye ko nta mavuta mfite ku Imana itampamagaye kuri horebus cyangwa kuri televiziyo no aho dusengera ni hano hafi n'ikibanza kwa muzehe urusengero ruri munsi aho niho dukorera niho dusengera Imana wagarutse aho niho dusengera ni amateraniro ku wa gatatu ubu umuntu wese yavuye hasi imyaka abantu bambuze mu gihugu bose bateye amata baretse twumve ejo nzahazana kamera we nutinda ntuzabona aho wicara ibyo ngibyo rwose urabizi ejo nzahazana kamera natangiye amateraniro nkavuga ngo ngiye gusenga ngiye kubwira ngo I dig minute dig ngiye kwirukana inyatsi na karande n'imivumo mukanya n'indi kwikira telefone z'abantu bari ku rusumo abari gikongoro bambwira ko bazana abarwayi nabwo ari bya bindi ngo muzajya musenga kuwa nabwo ari bya bindi ibyo ngura huha abantu wagiye gushaka ubuvuta hijgiyo oya I have Holy Spirit kandi I have Holy Spirit buriya birajyana I have Holy Spirit mane kwa sababu gani sibyo tugendane buretse twikwisaba no gutekenika bya bindi abantu bakora amateraniro ngo ninde witanze oya ntabwitange buhari
nta nubwo tuteganya turashaka kubwiriza ubutumwa abantu buzura umwuka y'indwara zikiri sibyo aho dukorera nta kibazo gihari ariko ibyo ntubwo ibyuma dufite amafaranga yo kubyishyura nuza wowe uzajya utanga amaturo nk'umuhango wera yego he nk'umuhango wera wenda ariko apote ibyo bintu ntushaka kuba ubikoze wenda mbere wa gato banza usubirire ku bantu badukurikiye amateraniro azajya abera he urusengero rurihe ryari twe dusengera hano munsi kibanza kwa perezida hari urusengero ruhari ku gisozi kuri kamuriro ya muri kaburimbi kuwa gatatu kuva saa tatu kugeza saa kumi ariko ubwo ku saa tatu ni n'amasamba ngiye gufata mikorofoni ubwo abantu bahagera kare kugira ngo bicare neza no ku cyumweru saa tatu kugeza saa kumi saa sita niho dusengera hari ikindi ukeneye ibyo ndabyumvise ese ibi bintu ntabwo waba ubikoze kubera imijugujugu y'abantu bagiye bavuga ati apotre nta rusengero giro ntaho yamwe arufite ariko ahubwo nta rusengero ngira ku cyumweru gitaha narabatije ahubwo wabatirije ku cyumweru gitaha twebwe turubatiriza abandi ba pastoru babatiriza sibyo twarabatije pasiteri wanjye Philippe yarabatije abakristo ba Horebu bashoje amasengesho y'iminsi itatu wumvise iyo na ibyo byihorere sam ntabwo ndi umwana itorero ryacika ntabwo ndi umwana wakubaka ibintu imyaka cumi ngo bisenyuke ntabwo byasenyutse tuburara ntabwo byasenyutse dufite ibibazo ubu byasenyuka gute dufite ijwi imana yaraduhaye ijwi ikaduha n'izina bigiye kongera iki kwivuga butumwa ryawe ngewe se bigiye gutuma ntagira ibindi ndangariramo ibyo ni bimwe bitangiye none se jyewe wagira ngo ndi pasitori uzajya wirirwa uryamye mu rusengero ujya mfite ibindi nkora ngiye guhamagara abantu amasaha yo kubwiriza ni ukubwiriza amasaha yo kwakira abantu bambuze mbikoze kugira ngo uyu mwaka ntange umusanzu muri iki gihugu mbikoze kugira ngo ntange umusanzu muri iki gihugu kandi mbikoze kugira ngo nagure ubwami bw'imana umusanzu mu gihugu ngiye gutanga ni uwuhe nuwo kubatiza abajura benshi nuwo kubatiza banywa urumogi benshi nuwo kubatiza indaya zabaye nyinshi nuwo kubaka ingo ziri gusenyuka ingo ziri gusenyuka ni nyinshi undi musanzu nuwo gukusanya ba bantu mwirirwa musuzugura kuri utubigo ntibagereho basengera kugira ngo baze mbashyire ku murongo nindangiza dushinga amatorero kuko nta pasiteri w'inzerere zibaho ahubwo pasitori abura aho asengera akabura aho akora imana iramukoresha bivuga ko harimo abapasiteri baba kuri YouTube uzazana bakajya oya abo ngabo ntawe utashobora imana yamushoboje sibyo uwo mwita umujura yiba kuko yabuze ibyajya uwo mwita inzerereze nuko adafite adresse uwemere uzemera amavuta yanjye agaca bugufi nkamwigisha umuhamagaro we nkawurera nzawurera iyo rero ubwirije ubutumwa bwiza ukabatiza abajura ukabatiza abantu hari n'abantu bari mu nsengero babuze aho basengera insengero zateye iseseme kubwira ati jye mfite iseseme iwacu nibanyemera jye ndabemera abanyamakuru nkamwe ntazi aho umusengera ndabemera bariya bahagaze hariya usengeye bariya wajije aho basengera nta aderesi muze munyegere rero hanyuma twubake ubwami bw'imana oya twubake ubwami bw'imana twebwe dushaka kubaka itorero ritarimo amatiku ritarimo amatiku abantu basabane ahubwo ndashaka umurimo nyuma y'iryo torero nyuma mu misiri ngiye kubanza gutegura umusangiro dushaka hoteli idekore abantu mwese mwicare muri jaride buri muntu wese ajye anywe dushyireho ingamba mubwire buri wese mubwire ntibya wakoze birahagije wari ibyerekeraho warasamba nyerekeraho wanyweye ibiyobyabwenge yerekeraho wahemukiye imana arekeraho nimuze twubake tutaguma kuba igitutsi iwanyu wowe waraguye ngo iwanyu niba kwemera ngwino genda kwemera niryo torero dushaka kubaka ritarimo amatiku umuntu wese uzaza mu itorero ugomba kwemera mugenzi wawe usenga ikibazo tujye tugera ku ubwo reka mbikubaze tujya dukunda kugira abantu bacira abandi imanza ukabona nk'umukobwa aje gusenga yambaye akajipo kagufi afite tatuwaje yambaye za twa dushene twa bambaye ku birenge apfumuye izuru
abo bantu nta kibazo ni karibu mu rugendo yapfumuye izuru kuko abishaka yego kuko nta ari pfumuye ku ngufu yaguza akajipo kagufiya amafaranga yiwe nta wakamuguriye sibyo yaguza kana shyira ku kuguruke nta wakamuguriye impamvu yakaguze naza kambare niba yambaye ubusa azi umwuka wera ni yuzuzwa umwuka wera azamubwira ngo jya wambara gutya niba ashaka gupfumura ahantu hatanu ku mubiri umwuka wera azamubwira ngo ntacyo bitwaye cyangwa se byihorere ariko ni umuhezi nyuma y'urusengero se azabigirwa nande ibyo ntibishobora gucumuza umuntu wajeje kwisengera mu mwuka oya mu mwuka cyane cyane nk'igitunagabo wese yaje gusenga satani ni yaje gusenga satani kuko umugabo ashaka kuza gusenga yabona umuntu umugore yambaye akajipo we ntabwo ari itorero ryora si itorero ryora ryora wumvise ryora ibyaha ntabwo nyobora itorero ryora ibyaha ariko nta nubwo ari itorero nta nubwo umuntu yaje gusenga niba mugendaho oya kugenda ku muntu biro ni igihugu cyihemye nahoze mu kiriya gihugu nibutse neza wumvise kino gihugu bavuga hari igihugu kimwe nzi iyo umukobwa atambutse ukamureba baragufunga itegeko riragufunga burakubazagura iby'iki bakagufata bakagufunga ni uburenganzira bw'umuntu apotre wakuriye ngira ngo ADPR nanagiye kuwa gatatu gusenga nagiye kuwa gatatu gusenga muri cya cyumba cyanjye barantumiye njyeho gusenga kuwa gatatu niho niriwe ubwo rero nabo baguma bavuga ati iyo ngo aragarutse ubwo yaje oya kandi ahubwo nari nje ku itorero rya kurezi kandi tuzi doctrine zabo cyangwa se tuzi indangagaciro za ADPR nk'umuntu wakuriyemo tuzi mu byumba by'amasengesho byaho kuko n'ubundi baba bakinyuza abantu mu madirishya nubwo nabonye babaye nk'abaregezaho wenda ntago bimeze nka mbere ese mu masengesho mu materaniro yawe Imana iguhishuriye umuntu wasambanye wabigenze amateraniro yacu tugiye gutangira ejo wumvise ni amateraniro internationale y'abarundi abanyarwanda uzabona abakongomani harantu bari kumpamagara bari bugande bambaza ngo kuki ntababwiye mbere bambwira ko kuwa gatatu utabazaza hari abari muri kongo bari kumpamagara abakongomani ni abantu b'imico itandukanye hari abakristo ba Horebu hari abo mu matorero atandukanye bagomba kuza gusenga kuko nafashe mikorofone nkayobora amasengesho ndiyaminiya nanjye ndabizi neza ndayobora amasengesho ndirimbe mbwirize mpanure mpabapasitoro bavuge babwirize abavuga butumwa umuriro wake hirya aho rero uraza kuza abantu kuza gusenga ngo Imana imishuriye umuntu wasambanye Imana ihishuriye umuntu wasambanye oya cyangwa umuntu ufite uburozi mu rusengero ufite inzaratsi nese kubwira umuntu ko wasambanye ukamuhagurutse imbere y'abantu ko yasambanye urumva ari hiti ntabwo ari hiti egasamu ibi bintu turabizi ibintu uzaze gusenga niba warabikoze humura uzihana mu ibanga ubabarirwe mu ibanga wuzure umwuka wera mu ibanga si icyo gisubizo washakaga babwire ni icyo gisubizo ngo bizagenda ute uzihanira mu ibanga waturire mu ibanga hanyuma wezwe mu ibanga wuzure umwuka wera mu ibanga ukunda Imana mu ibanga si icyo ushaka ibyo ngibyo rwose uzaza kuba ati nanjye ndaturiye kugira ngo nizere imbabazi nawe azature yizere imbabazi n'udashaka kwatura ntawamunyuza mu idirishya kuko Imana yacu si iy'imivurungano bifasha iki kwatura mu ruhame inde umuntu ufite icyaha bimufasha iki kwatura mu ruhame birasenya ni inyigisho itari nziza irasenya irasenya genda guha urugero nari nyoboye icyumba cy'amasengesho kera ahantu bitaga mu Rwampara kiriya cyumba cyo mu gacinjiro kitarajya Nyarugenge umugore aza yicara ku birago twasasaga imbere nakamenye ko umugabo we yaje yicaye ku ntebe z'inyuma umugore arangije aba ati Imana imbabarire ati naguye mu cyaha cy'ubusambanyi ati nyigwamo n'umugabo ukodesha iwacu mu rupangu ati Imana imbabarire kandi umugabo we yicaye inyuma wumvise yicaye inyuma umugabo yahise ahaguruka wumva yarabivuze aba arabivuze nshaka kumubuza kubivuga aba yabihurutuye wumvise mwambura mikorofone yatangiye kubivuga mwambura mikorofone niceceka anshikuza mikorofone nyine ngo ubwo ari mu mwuka nyine wo kwatura aba arabivuze yarasohotse
umugabo yarangije umugabo wasohoka yasanze umugabo yimutse yimutse batandukana tujya kubunga biranga bati giye nashatse umugore sinashatse indaye gumana n'uyu musore w'umupangayi mwasambanye mu rupango batandukana ubwo se yaza kunyegera akambwira ati Imana imbabare naguye mu cyaha cy'ubusambanyi urugo rwe rwarasenyutse nzi n'ahandi twagiye mu cyumba cy'amasengesho sije wari uyoboye umuntu araguruka ati Imana imbabarire nakoze icyaha cy'ubusambanyi ari umugabo muramu we w'umukobwa ari mu rusengero ahita asohoka ahamagara umugore we yageze mu rugo asanga umugore yagiye iwabo rusenyuka kukanya ega isigeze haze social media uratura kuri kamera babyerekane uratura mwene bene so bagende yabo ni igihe kigoye kwatura kwiza no kwatura mwibanga niyo mpamvu ngomba kugira umunsi wo kwakira abantu muri deliverance sibyo umuntu azakanyegera akambira intege nya nkamurambika ibiganga akambira gutsinda gutsindwa kwe nkamusabira gutsinda nibwo bu Kristo ibyo rababikora ni hiti na hiti birimo hariya kuri comment yawe kuri issue ya Mutesi imeze ite inyi bya Mutesi no gutwara abagabo babandi nta mugore turigera kutwumva muri social media avuga ko Mutesi yamutwariye umugabo ntawe nta n'umugabo wa Mutesi murigera mwumva kuri social media avuga ati Mutesi warampe mu kiyurantaye kuko narumva rero umugore uvuga ko Mutesi yamutwariye umugabo narumva n'umugabo uvuga ko Mutesi ibyabaye ubyita iki ibiki ibyo gutwara abagabo babana inyinyo ntabwo mbize ibyo wabonye muri social media ntabwo hamya mfite kuri Mutesi ntabwo mfite ntabwo ntabwo ugufite ubwo nubwo meze gute inde kuri we mfite ubuhamya bwa Mutesi nk'umuntu uzi kubwiriza nk'umuntu ufite amagambo y'ubwenge nk'umugore wambara neza nk'umugore uzi kuvuga nk'umugore wiyaminiya wikuye mu bibazo yari arimo kuko nzi Mutesi asa n'abakenye ariko avuga amagambo y'ubwenge wumva umwuka umurimo nzi amakuru ya Mutesi y'abantu birirwa bamamagara bamushimira yabagaburiye yabahahiye nzi abantu barenga barindwi icyenda yishyura utuzu tw'ibihumbi 350 ayo gutwara abagabo si nyasa abamututse abamututse kandi bari mwe mu bakozi b'Imana numva na kera hose hari abantu batutse Yesu bamwita umunywi w'inzoga bamwita ikirura bamwita abagambanyi bakora ibintu bitandukanye nanjye baranuka nkaswe Mutesi Jeni nari imiswe nk'intumwa bitangazwa na televiziyo y'igihugu za YouTube zitaraza bitangazwa na televiziyo y'igihugu mu makuru ya samana ya satani mugoroba ko mu gihugu cy'u Rwanda himiswe intumwa y'Imana Potero Yongwe televiziyo y'igihugu yarabitangaje muri arishifu birabitsa amakuru arabikwa ariko umuntu ajyari yakanuka akanyita umujura akanyita isarigoma akanyita ingegera mbyaye gatanu bavuze ngo ntago twabona Potere gitwaza ngo tubone na Yongwe ngo ibyo bintu birahabanye none se ubwo urumva uwo namusubiza uwo ntabwo namusubiza atarantuka afite ikibazo akwiriye amasengesho ahubwo uburyo bwabonetse wumvise bwo kubasengera no kubakunda iyo abantu bantutse ndabakunda nk'abasengera nkababwira nti mwebwe umunsi ni mwebwe nzabashingira amatorero ikindi nzabaha akazi mukore muhembwe ku kwezi yego umuhanzi ari Negahongayire umufata ute mufata nk'umuntu wakoze izina muri gospel mu buryo bimugoye yakoze izina muri gospel aririmba neza arashoboye afite indirimbo aririmba nari kumwe n'abagore benshi bona bamushyigikiye ni umuntu ukunzwe n'abagore benshi ufite izina rikunzwe afite n'ubuhamya bwubaka abantu afite azi no kuvuga numvise yafashe mikorofone aratigitarahinda wumvise azi kuvuga kabisa uriya ni dini yarikora abaye atwite ku ifoto byagaragaye abaye atwite yaba yaremeye ko bamurongora ubwo si icyo navuga niki aya yatwite yaba yaremeye ko bamurongora kaba ari ukurongora cyangwa kaba ari ubusambo simbisi ni hafaho ni hafaho ni hafaho ariko nahiti yaba ibirimo ariko ikindi mujye mumenye urasa Negahongayire ni umuntu wapfa gutera inda kenyege oya biriya ni ugutwika na wa kubera iki kare umutera inda ni umwana se oya ni umukristo ntabwo asambana nta mukristo batera inda noneho kara ni agatwiko na wabimenye abaye atwite byaba ari uburenga byaba ari icyemezo yafashe ariko ntabwo yafata icyemezo cyo kwisenya no gusenya umurimo w'Imana arakijijwe yego arakijijwe twigeze tubona Horebu nako ntago twabibonye niko byari bimeze n'ubundi mwigeze kuba munakorera no mu gihugu cy'abaturanyi cy'Burundi mwaragutse
Nyuma hajemo na covid hazamo nibindi bituma nabwo abapasteri banje y'i Burundi bazaza no munsi gufungura ariko mu misi iri imbere tuzatangira kubona abashumba banje b'i Burundi baje none se we ntabwo twajyanye i Burundi tugiye kwimika umushumba wa Horeb none se wumbise tutaramwimitse nk'umushumba wa Horeb mwitorero nk'umubyeyi ntiwabonye se Tanganyika amafoto ntibayabonye hariya wowe ntiwabyungukiyeho itorero ry'i Burundi Horeb ntiryakwishyura itike y'indege rikakuraza muri hoteli icyumweru ukajya ukanywa rikaguha imodoka ugendamwo Jubwira abo bana ubabwire ko ubabwire ko ndi umusaza Horeb naranabibonye cyane hari n'ama video mbitse hari nashyiraho y'i Burundi Imana iri gukora ibitangaza abantu barabibonye urabona pasteur nanabonye ubasigaye yigisha akoresheje zimwe muri terime zabo none se utavuze ibyo so avuga uba warayobye kumba kuvuga ibyo so avuga ukagira confidence nk'izaso umwana wa general agifite confidence za general umwana wa posa afite confidence za posa nese nzabera hose cyarimwe nima ari kubwira ngo abantu kwirukana satani ni nonaka nawe nabivuge mu Burundi abazambia muri kunyumva abaca batiste bantuza mwese mvuge ngo I dig the mini dig gukira ni nonaka no kohoka ni nonaka kunesha satani ni nonaka mumuneshe kandi muzamuneshesha imbaraga z'ijambo ry'Imana n'imbaraga z'amasengesho ku bantu babashije kuganira n'umufasha wawe ndimo kandi numvisha ari umuntu ufite ibintu byo kubwira abantu ufite ijambo byo muri mitima y'abantu ariko utajya ukunda kugaragara nanone ntakunda social media noneho rusengero ruraje ese agiye kongera agira inshingano zo zuka madamu wanjye ni umupasteri mwitorore Bohori Church ni rivera pasteri akaba n'umugore wanjye ariko niba Imana yampagurukije nawe aba yahagurutse Imana yampagurukije nawe aba yampagurukije kuko aranshyigikiye anshyigikira muri byose umuntu duturanye ni umuturanyi wo muri Shambure imyaka 20 imyaka 19 tugiye kwinjira mu mwaka wa 20 ni inshuti yanjye ni yubakwa hanyuma rero ibijyanye na Eglise n'umushumba ni pasteri sibyo ariko afite confidence afite confidence ziwe mu muhamagaro wiwe arahari rero ese bifasha iki ko y'umuntu yarongoye reka nkoresha hoteli mikurongora neza cyangwa se kugira umufasha mwiza uri umushumba bigufasha iki kuri ya mavuta biragushyigikira ufite umujyanama ukugira inama mu by'umuhamagaro wawe ufite umunyamasengesho ugusengera ufite n'umuntu utakuvuna ukwemerera gufata mu byo mutunze mugakora umurimo w'Imana birubashywa iyo washatse nabi byo iyo washatse nabi nyine ntiwarara mu nduru ngo eje ukora igitangaza ntiwarara mu nduru ngo eje Imana igukoresha oya ugomba kuko itorero rihera mu rugo iyo ufite amahoro mu rugo ugomba kugira n'amahoro mu itorero ikiri kibazo ngiye kukubaza ejo bundi nagiye gufata inkuru ahantu umuntu uri kugurisha urusengero nari nanagutekerejeho ngiye kuguhamagara mbwira nti sibo apotre uru rusengero sinamuhamagara ngaza rugura icyabazo wagiye ya pastor Claude kandi abantu baravuze ati ntarwo yagura ntayo afite niwe muntu wabashe kuhagaragara ibintu byo kugurisha urusengero nsanze pastor ari kugurisha urusengero afite n'ibyangombwa by'urusengero afite n'umuhamagaro w'urusengero sinakwihutira kurugura ahubwo namubaza impamvu agurisha inzu y'Imana nasanga ari urusengero rwanditse mu mazina y'urusengero wumvise rwanditse mu mazina y'urusengero ari ubutaka bwahawe Imana ntabwo nabugurisha igikuru si icyo cyakwihutirwa ahubwo namwaza ngo nizeye impamvu zibiguteye ni deni urimo reka ngufashe dutegure ibiterane tubyishyure ni Lambert wasabye reka nkugurize wishyure reka nkugurize wishyure ni abakristo bakunaniye reka nze mbigishe bajye ku murongo twubake itorero ntabwo rero nge nakwihutira kugurisha pasteri kugura urusengero ntabwo warugurisha oya ntabwo nakwihutisha kuruguri nakwihutira kurugurisha no kurugura nsanze yananiwe namubaza impamvu ari kugurisha urwo rusengero ahubwo ngira ngo byaba byiza ahubwo uruguze kubera ko rushobora kugurwa n'umuntu akashyira akaba ari igihe wasanga ari ideni ritarimo nkamufasha kuryishyura hari igihe wasanga ari intama zamugushije tukazishyira ku murongo niyo mpamvu nakwihutira kumubaza niko byagenda neza cyane Fabrice uyu mugabo uramuzi ndamuzi umuzi hese muzi kuri televiziyo bita Yongwe TV
Aborisese mo kabyara nge. Kumata. Eh? Ejo bintu teruye ni ibiki? Niko akore no mukire urangurira kanuga. Eh? No mukire. Yiri konake. Yinuru telefone. Amafaranga ni meza. Amafaranga ni meza. Umutungo wawe da. Ejo nufasha n'ibyo umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana baragwira. Bagwira gute se? Ine baragwira no uko isigenda yihembura nuko nabantu nabo abapastor nabo agenda baba benshi ese yubonye pastor wumva ari umuntu umeze ute Fabrice yembonye pastor ngiye mu zuma bwanje numva nyine ari nk'umuntu Imana aba yarohereje ariko akavukira mu nda y'umwana w'umuntu ariko nkabona nkavuga ati pastor si nk'undi muntu wese cyangwa se nk'umusaviro wese ugenda ari amamanda uri gusabirije nkavuga ati pastor hari itandukaniro ririmo nuko ari itandukaniro riri hagati ya president nande wundi hatarikonori hagati ya president na pastor haritanikonori hagati Jean Kagame na mama wanje none pastori umuntu ugenda mu rusengero akabwiriza amasaha 10 cyangwa 20 ahagaze ahagaze ukeka ko se ariko aba yaremeye gukoresha ijambo ry'Imana akarikoresha neza pe ijambo ry'Imana akavuga ati ngiye kurishyigikira akajya mu rusengero agasenga Imana akigisha abaturage akababwiriza aba ari ibintu bikomeye cyane niyo mpamvu abantu twese bamwe na bamwe nagutunganya iki agaciro uko bamwe tujya mu rusengero tugasenga Imana abandi tukicara nitumenye uko byagenze ariko nyamara umupasiteri abaje uko bwije nuko bukeye abasengera intama uri se yuba abakozi b'Imana ati ni umuntu uhagarara amasaha 8 pasiteri agasengera abantu ati ni umuntu utandukanye n'abandi bantu segaso Imana imaze iki Imana kuri wowe Imana imaze akamaro kenshi cyane kare kanini umbwire nko ku buzima bwawe byibuze icya mbere ku buzima bwanjye Imana ni inshoboza buri munsi kugira ngo bwire nuko bukeye nyihumeye ku mwuka w'abazima nanone Imana nituma mbona ibiryo Imana nituma nguma nkunzwe n'abantu marase nijya kubihaha ariko Imana ni inshoboza mama kugira ngo abone ibyo biryo imushoboza gute nyine Imana imuhereza abakiriya Imana nyine ikora mu bantu abantu nyine bakagenda bakanywa icyayi noneho nanjye Imana ikagushoboza Imana ikanshoboza nako Imana yamara kunshoboza ikanshyiramo agategeko kuza aho ngaho na Imana ikagushoboza yuko nakorana n'undi muntu uwo muntu Imana ikamushoboza agateramo igitiyo mama wajya asenga ohoho ahubwo mbona ari we buri munsi niba ngo ni buri terani oya buri munsi niba bagiye ngoma naje bundi ngo amasengesho y'iminsi mpamvuga ati si ubu amasengesho y'iminsi biri koko nayamara narya amasengesho ya mama wakumariye iki nyine ikintu gituma amasengesho ya mama n'amasengesho ya mama wanjye aragambeshaho nese mama ko ari igihe Imana imuhishurira wenda nk'ikintu igakora nko mu bandi bantu ibaganurira mama uru mama nawe agatekere nawe iyo byo bamuhanuriye byasohoye oye cyane nk'ibiki ibyinshi cyane ni ibibi byabaga bigiye kutubaho ngo Imana isohoye ngo isanduku mu nzu yacu ibyo nye ibintu nk'ibyo mama akagenda agasanga n'ubundi ibyo bintu byari bigiye kuba se kwa igihe hagiye nanone nyine nigeze kunywa peteroli ari kuri Noheli handa ariko eh nabwo nyene yasyagaga mfata 500 yange ngura peteroli hajya yifata mfata n'umwami nkacana nkagira azi umunsi umwe ndabikora peteroli ndayimirana n'umwami biraho inkorogoshora mu nda ndyama hasi ndarira mama yari yagiye anye uwo muntu nawe bari bari kumwe barasenganaga ahita nabwo amuhanurira mama ahita ava yatarwiyambike aba barara nana ikindi gihe nyine na kera nkisyaga ya mama bari baramubwiye ngo ngufite abana b'umugisha yego ugati se sha abana b'umugisha umwana w'akore kuko umwana w'umugisha umwana w'umugisha umwana w'akore
abana umwana w'umugisha se nanone nkonja nkatekereje uti nanone umwana w'umugisha ni ngewe kuko nye nanje imana ngo yavuze abana ntiyavuga umwana kuko nye nanje hagiye njya nyuzamo nkahahira urugo iyo nta biceri bihari noneho ngira imana mbona mpuye nye kuko icyo gihe babafunze igaraje bakatisha ndapfuye noneho mpita nunguka akaririmbo kamwe katora turye nkagenda ko nzi kwiyumva ndetse nka kuririmbira ukama ijana icyo gihe uwo munsi umwe mbona amafaranga menshi yari 10,000 kuko nyine nari nahuye n'umukire ndamuririmbira ayarajya no kuntwara mama arabyanga aravuga ati hoya uwo ni wo mugabo wanjye umpahira aza ubundi ndayamuhereje nta n'atanu navanyeho ahita ajya gukora ahantu ahita ajya gukora kwa Mutangana kutubwira ni uburyo imana wabonye yagiye kugirira neza nanone mbona mpuye na Irene noneho mama nawe ubundi abona ndinje mu modoka ya polisi yo bamutwaye umwana abona nurumbutsemo n'igikece cyiza ntiyanakeka yuko ari njye nyine yabanje kujya wenda ni nk'abantu baje gufata urumva ko ubwo wagiye ubona ko imana igukunda cyane Fabrice we ngeho nibirebera ngiye kuvuga byatwara iminsi 8 ngeho nyine imana ni nyiri ibitangaza nyiri ubushobozi nyiri imbaraga ndabivuze ni nyiri imbaraga pe haleluya nyiri imbaraga kuko nimba imana ifata ikaguhume buriya nubona uryama ukabyuka ujye ushima imana uraryama ukabyuka imana ikaguhumekeramo bwa kabiri imana ikaguha ubuzima bwa kabiri buriya ijoro niyo mpamvu ushajya kumva ngo hari abaryamye ntibabyuka ubwo mujye mushima imana mu gihe ubonye ubyutse uryamye urabyutse ndabyemera ndi umunyabyaha sinabihakana ndi umunyabyaha ariko ntibizatuma navuga ko ndi umwana w'imana cyangwa nayikorera ndi umunyabyaha ndatukana nterana amabuye nk'uko biri mu byaha ariko sinabihakana ko ndi umwana w'imana nshobora kubikora uno munsi imana igahita ivuga ati mwana wanjye nubwo wagikoze ariko wihaniye wasabye imbabazi imana aramfashe ngera kwa perezida nkaragizaho ikirenge kwa perezida ibintu utakeka ko umwana w'umuntu wa Nyamasheke akanigize ikirenge ariko biraba imana aramfashe morana na Kabera Jo Bosco uriya umuvugizi wa polisi mu Rwanda ariko ni ibintu utari gukeka ko byaba ariko kubera imbaraga za Nyagasani twarahuye imana aramfashe mbonana n'abantu benshi muri urukweto rwa mbere nambaye mu kiganza narwambitswe n'umuntu witwa Nduwimana Jean Paul nawe wanyambitse urukweto rwa mbere imana yaramutumye ati ngwino ujye gufasha karakana mbeza kugira mora na saa munani ubu ngubu ndabyibushye ibuno ryanjye riratigita buri munsi hafi ya kumurya Apotre aba bana ndabizi warusanga baza ariko urumva ko cyane ubwo bwa mbere rwose iyi vajeni ni ubuhamya bavuga ku buryo Imana yabagiriye neza urumva umuntu wese nta muntu ushobora kwibagirwa umuntu yamugiriye neza ibi bavuga byarabarenze kandi icyo bizatanga nuko nabo bazafasha abantu benshi ku isi yego ibi bagomba kuzafasha bafite umutima wo kwiyumvisha ati Imana yaramfashije mva aha ngeze aha yarantunze iramfasha yanyicajije n'abakomeye yamuje n'abakomeye babonye Imana rero mu buzima bwabo butangaje buhamya ibi rero ni ibitangaza Imana yabakoreye sibyo ibyo byose ni ibikora kuko muri abana nk'abandi mu Rwanda hari abana benshi bameze nk'amwe nibyo muvuga buri hari abandi babarusha kubivuga ahubwo Imana yarabatoranije irabahamagara kugira ngo muyigirire umumaro nizera ko ibyo byose muri plan y'ibyo mufite mugomba kujya mutegura ko muzakorera igihugu mukaba n'abakozi b'Imana bise byumvikana haleluya mwise mubyumva neza cyane ese Fabri ndabizi iyo turi mu rugo we na turi nko kureba televiziyo tukabona yo TV ejo bone nibwo wamamagaye ndavuga nti ngiye guhurana akajya mwibwira ati ese ni we nyiri ya televiziyo ati tujyane Fabri ndabizi warambwiye ngo uri Nyamasheke ujye ureba yongwe TV ndayireba pe ngo najya ngo nange umereje akantu ngo uhereze ubu ngubu ngiye kuko bari ambasaderi muri Nyamasheke wa yongwe nubwo se nyamasezerano n'ikigo yongwe TV ariko nawe nyine uramereje akantu nyine ku ruhande pana yongwe TV iyo uhuye n'umwami iyo uhuye n'umwana w'Imana wumvise icyambere aragusengera
hanyuma iyo uhuye n'umuntu Imana yahaye umugisha n'ubundi urya inyama Samu yazi kugaburiye ibyo ni ngombwa gushaka n'izawe izanjye ntabwo ziribwa mushaka izihene cyangwa izinka cyangwa oya izo zose nimo ratubwira ubwo nyurazo oya humura mu gihugu kirimo inyama waburi inyama gute mu gihugu kirimo inyama waburi inyama gute mujye muvangwa idigiri mini dig idigiri mini dig I mean to dig. Ye, gukira ni nonaha, gutera imbere ni nonaha, no kurya inyama ni nonaha. Iryo jambo ryo ryumva se? I dig, I mean to dig. I mean to dig, dig. Eh. Dig, urumva ravumbuye ngo dig ni uguhinga. Dig. Ndiko dig ari ugucukura. Digging. Ukora ariko Fabri. Oya ntabwo ari dig ibyo jambo ntabwo bari baricamo kabiri byabangwa idigiri mini dig ntabwo ari rimwe wiga mu ishuri iryo ryasobanura ngo gukira ni nona gutera imbere ni nona kwagukanire nona rero bago nzakomera nzagera kure muri abatsinzi I mean dig ese Fabri wenda tugana ku musozo turagusoresha isengesho abaturireho umugisha umukozi w'Imana tugana ku musozo uhuye n'umukozi w'Imana ndakeka icyo ari cyo kiganiro cya mbere ubundi kwagadura n'abandi bantu bajye batandukanye ariko uyu munsi noneho tugira ngo byibuza na ya manota bagutumye na yandi nawe ushaka kubera ko babashyiriye ibihembo bazabaha muzayazane kuko kwiga nibyo bya mbere kandi ubwenge butangwa n'Imana butangwa n'Imana uhuye n'umukozi w'Imana hiryo ko wenda bavuga ati ndemera girute niki kintu wa musaba kindi giye kintu namusaba nuko yadusengera to yabasengera kuko burya Imana uyu ufite Imana mu mutima wawe ufite byose ufite mu mufuko ufite no mu mutwe ngo musabye isengesho icyo twababwira mbere yuko tubasengera umwana mwiza agambiri hari yihi intego akagira ibintu agambirira icyambere ko buti ndashaka kubahisha ababyeyi banjye sibyo ukabwo uti giyewe nziga nkomere ngere kure nubahisha ababyeyi banjye sibyo byaratangiye buri muntu wese atangiye gwe kubahisha ababyeyi babo icyakabiri ukavuga ati giyewe nziga nubahisha igihugu cyanjye gatatu kuba ngo giyewe nziga nubahishe abo tungana mu gihe cyanjye babanyeshuri mwigana babana mungana mu gihe cyawe ukazabubahisha bakazagira ibyo bakujya kuba ngo turigira kuri turabigiraho ibintu binibi mwabyumvise ibyo byose kandi bigatwikirwa no kubaha Imana kubaha Imana yo gufatanyijwe no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi ikindi kunyine kwiga nyine niba bari kubabwira ngo amanota mugomba kwiga mufite intego yo gutsinda ku ishuri ntihatsinda amagambo ntihatsinda urwenya ntihatsinda uko witwa nta nubwo hatsinda hiti ahubwo hatsinda wumvise hatsinda gukoresha umutwe ugakoresha ubwenge ukabiha umwanya utarangaye hanyuma ukesa umuhigo reka dusoze ndashimira umuntu wese wadukurikiye ndashimira abantu bose bajya bagerageza gufasha aba bana haba mu kwiga ndetse no mu buzima busanzwe ndashimira Apotre twari turi kuganira ariko nanone ntago nari kugenda kuko bari babinsabye ko nitukorana ikiganiro bazaba bahari narenda gushimira ko wemeye kubaganiriza n'amagambo meza wabaturiyeho ubone nk'uko babisabye Fabri umuntu bagiye kumusengera ikiza aca bugufi ni ukugira ute wowe ubwengesha bakakwaturiraho amagambo meza azagufasha azakongerera ubwenge Mana turagushimye mu izina rya Yesu aba bana turabasengeye tubasabiye imbaraga tubasabiye amavuta tubasabiye gukomera tubasabiye gukomeza kugera kure cyane tubasabiye igitinyiro tubasabiye igikundiro turabasengeye umwuka w'Imana be kuri bo umwuka w'ubwenge umwuka w'ubuhanga
umwuka wo gutsinda cyane cyane amasomo yiga kugira ngo bese umuhigo dusengera ababyeyi babo kugira ngo mwami barusheho amagambo ababyeyi babo baturaho kuko isengesho ry'umubyeyi rigira ububasha ku mwana barusheho gukomeza kubatura amagambo meza no kubizerera yuko bazakomera turabasengeye mu izina rya Yesu ukomeze kubakuramo abantu bazaje bafite umumaro ndetse bazanawugira mu gihe kizaza ubwenge bwawe bubabaho ubuhanga bwawe bubabaho mu myaka izaza abantu bazatangare isi n'amahanga bazatangare uzabakoresha ibyo butwari genda savuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi urugendo ruhire.